ugurira aba bene wanyu bakundana ntibabwira ababyeyi bakaza barari avance niko musigaye mugita ngo babahaye pass. What kind of pass? None mpangare fata umubiri witwusengero rw'Imana nsambane uzarabica umuntu wa kamere abantu bigize abanyamwuka kandi barabeshe guhagarara hariya ku ruhimbi bitandukanye no kuba umukirisitu. Ntabwo Yesu yapfuye ngo dusirimbe, apana Yesu yarapfuye ngo dukire kamere. Kubabwira aya magambo yose nta mwuka wera undimo ntarwanya kamere ni urusaku n'izi ngoma. Icyo dupfana n'Imana ngo tube abana b'Imana ni uko umwuka w'Imana aduha kamere y'Imana tukaba abana b'Imana. Niba hari ibintu byananiye abakristo muri mwe, iby'isi byaradusuzuguye. Abisi bambara ubusa n'abarokore bakambara ubusa, abisi barangana natwe tukangana, abisi bararogana nawe uroga, abisi bajya mu bapfumu n'abarokore bakajya bapfumu. Hari abakristo batazi mu ijuru, niyo bavuga Imana bavuga imirimo yayo ariko ntibavuga inzira zayo. Ndashima Imana yampaye inzu, haleluya. Ndashima Imana yampaye diplome, haleluya. N'abasamba na diplome barazifite bakusha n'ubwenge. Ndashima Imana yampaye inzu igeretse, haleluya. Ariko wamubwira uti ariko se ukunde mwene satoya, ntabwo nzamukunda kandi nzajya mu ijuru uzarimbuka. Turabaramukije mu izina rya Yesu. Muraho mwese, muraho. Ndanezerewe cyane kandi nshimiye Imana mpaye guterana namwe hano mu itorero rya Betami. Nshimira umushumba w'iri torero Madame Bishop watugiriye icyizere akadutumira ngo tuze gutaramana namwe muri uyu mugoroba. Nanejejwe no kubona abera bangana batya muri uyu mugoroba nyuma yo guterana ku manywa basubira kugira inyota kugira ngo dukomeze kubana n'Imana uyu munsi. Kubashyitsi nitwa Pasteur Masumbuko Ngendahayo Yosua, ndi umushumba ubarirwa mu itorero rya Pentecote ADEPR ariko ubu watangiye ikiruhuko cy'izabukuru. Nkaba nkora umurimo w'Imana wivuga butumwa kandi ritagira umupaka. Ntabwo ndi imbata y'idini, ntabwo ndi imbata y'idini kuko mvuga Yesu simvuga idini, kandi nkunda abera bose tuzajyana mu ijuru bari mu matorero atandukanye, bari mu mico itandukanye, mu ndimi zitandukanye no mu mahanga atandukanye. Kera iri muto ngihamagarwa ari umushumba ubu yagiye mu ijuru, yigeze atwigisha kugaruka kwa Yesu aratubwira ngo uwo munsi uzaba atari amanywa atari nijoro, ngo Yesu azaza bamwe baryamye abandi bahinga abandi basya. Nimvuga gusya bariya ntabyo bumva. Noneho ndamubaza nti none niba atari ku manywa cyangwa na nijoro bizaba ari ryari? Arambwira ngo simbizi ariko bizaba bityo. None kubera Imana yagize neza igatuma abantu bakingurirwa imiryango bakamenya ibihe n'iminsi, ubu twe turataramye abandi bari kugona. Yesu yaza nonaha yasanga abo bari mu bitotsi, kandi kera tukiri iyo muri iyo misozi yo nimvuga iyo ni iwacu namwe muvuga iwanyu, ntabwo twari tuzi ko hari aho ari nijoro n'ahandi ari kumanywa. Mwebwe murabizi kuko mwarize, ariko ba data ntabwo bari buzi ko hari abantu hamwe ari ijoro ahandi ari amanywa. Ndashimiye Imana yazanye ibi bintu bimureba, ibi biri gutuma mumbona hariya. Mperutse kugera ahantu umuntu arandamutsa arampobera ararira nkuriya musore. Ndabwira ntorarizwa n'iki? Arambwira ati ndakubonye, ati ndakuzi, ati kandi maze imyaka igera muri 12 ntunzwe n'ijambo ry'Imana wigisha. None ndinde? Ati nturi Masumbuko. None uruwahi? Arambwira ngo mba muri ile Philippine, mba mu birwa bya Philippine, n'umunyarwanda ubiyo.
ndishima ndabaye ntese buryo ryakore nabuhanga naryo rijye rigira iriya yo tutagize umwami araza vuba nibimureba byerekana kuza k'umwami ko ari bugufi ari nayo mpamvu dukwiriye kwiga ijambo ry'Imana tukariha n'umwanya munini kugira ngo tumenye neza kwitegura Yesu kwaza vuba ndabashimiye cyane kuduhuye umwanya wo kugeza ubutumwa bwiza kuri mwe no kubandi batarahangaha hari umuntu wambwiye ati kuki se ubugiye mu kiruhuko kizabukuru ndabwira nti ngiyemo mu itorero ariko umurimo ndawukomeje kugeza igihe umwuka uzahera ndashimira Yesu cyane wateguye uyu murimo akawutangira kandi akawutugabira ngo tukomeze tuzawusigira n'abandi nabo bazawusigira abandi kugeza Yesu azagaruka uyu munsi nifuje ko tuganira ku ntego mwihaye kandi turayisanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana turasoma ibice 14 ndibwira ko mwayaganiriyeho cyane ariko ntabwo turambira kuyavuga ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 14 n'umurongo wa 15 tugera ku murongo waho wa 18 nimunkunda muzitondera amategeko yanjye nanjye nzasaba data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose niwe mwuka ukuri ntibishoboka kwa abisi bamuhabwa kuko batamurora kandi batamuzi ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe sinzabasiga nk'imfubyi ahubwo nzazaho muri Imana ihabwa icyubahiro dusome mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere igice cya mbere dusome umurongo wa mbere turigira hepfo tugere ku murongo waho wa 11 Theophile we muri cya gitabo cya mbere nanditse ibyo Yesu yabanje gukora no kwigisha byose kugeza ku munsi yazamuriwe mu ijuru amaze gutegeka intumwa yatoranije azitegekesha umwuka wera amaze kubabazwa ababonekera ari muzima atanga ibimenyetso byinshi agumya kubabonekera mu minsi 40 avuga iby'ubwami bw'Imana nuko abateraniriza hamwe abategeka kutava Yerusalemu ati ahubwo murindire ibyo data yasezeranije ibyo nababwiye kuko Yohana yabatirishaga amazi ariko mwebweho mu minsi mike muzabatirishwa umwuka wera nuko bamaze guterana baramubaza bati mbese mwami iki nicyo gihe wenda kugaruriramo ubwami mu Isirayeli arabasubiza ati si byanyu kumenya iminsi cyangwa ibihe data yategetse yagennye n'ubutware bwe wenyine icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira kandi muzaba abagabo bo kumpamya Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samariya no kugera ku mpera y'isi amaze kuvuga atyo azamurwa bakimureba igicu kiramo bakingiriza bakiraramye batumbira mu ijuru akigenda abagabo babiri baramubonekera bahagaze iruhande rwabo bambaye imyenda yera barababaza bati yemwe bagabo bigariraya niki gitumye muhagaze mureba mu ijuru Yesu ubakuwemo aza akazamurwa mu ijuru azaza atyo nk'uko mumubonye ajya mu ijuru basabye kuganira namwe ijambo rivuga umumaro w'umwuka wera mu bizera akamaro k'umwuka wera mu bizera
mbere ko ako kamaro ndagira ngo nibutse itorero. Ese ubundi tutaravuga umumaro w'umwuka wera, umwuka wera ni iki? Umwuka wera ninde? Uyu murongo dusomye mu byakozwe n'intumwa n'umurongo itorero rihagaciro byakozwe n'intumwa igice cya mbere n'umurongo w'umunane avuga ngo cyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira. Abakristo benshi n'abantu benshi bazi ko umwuka wera ari imbaraga, nibyo kandi sibyo. Umwuka wera ntabwo ari imbaraga, umwuka wera ni Imana mu butatu. Haleluya. Iyo umuntu ashaje abafite autorite yo kuvuga kuko hari ibyo aba yarabonye n'ibyo yanyuzeho. Abantu benshi iyo bavuga umwuka wera usanga abantu bari kuvuga kundi mishya abantu bavuga buzuye umwuka wera kandi babeshye. Ubundi wabona umuntu aragira atya cyangwa atera haleluya eshanu cyangwa asimbuka nka merci merci ndamukunda cyane nkurikira nanjye ibitaramo byanjye nubwo utazi ndakuzi awuranzi. Abantu babona umuntu asimbagurika bakavuga bati afite umwuka wera, nibyo kandi sibyo. Kugira ngo tumenye umumaro w'umwuka wera mu buzima bwacu dukwiriye kumenya umwuka wera ninde. Umwuka wera ni iki? Iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa abahanga n'ababivuga ntabwo ari ibyakozwe n'intumwa, ni ibyakozwe n'Imana mwuka wera. Baranyumvise? Ntabwo ari ibyakozwe n'intumwa ahubwo ni ibyakozwe n'Imana mwuka wera. Imana yacu ni Imana mu butatu, Imana Data, Imana Mwana ariwe Yesu, ni Imana mwuka wera. Imana mu butatu kandi iyo Mana mu butatu Imana Data egal Imana Mwana Yesu egal Imana mwuka wera. Hari abantu bakunda kuvuga Yesu bakagira ngo hari Yesu ari hejuru ya mwuka wera cyangwa mwuka wera ari hasi ya Yesu. Oya, Imana imwe mu butatu, Imana Data rurema, Imana yahindutse umuntu Yesu wacu muri itorero, Imana mwuka wera yasigaye mu isi itura mu bantu kugira ngo Yesu Imana Data na mwuka wera izina ryayo rihabwe icyubahiro. Mwuka wera muri make ni Imana muri twe. Ko mudakomeye iyo Mana mashya, Imana mwuka wera ni Dieu egal. Niyo mpamvu ntabwo abantu bakwiriye cyane kwibagirwa kwiyo ngiyo ariyo Mana iba muri twe. Muri iki gitabo twasomye uyu mugabo wanditse iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, ni intumwa Luka, yandika akoresheje sekreteri we Theophile. Aramubwira ngo Theophile we, muri cya gitabo cyanjye cya mbere nanditse bibi bintu bitatu. Nanditse Yesu uko yavutse, uko yabayeho, uko yapfuye, uko yazutse, uko yagiye mu ijuru. Ariko iki ngiki cyo ngiye kwandika ni icya kabiri. Iyi ni continuité y'igitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe. Luka yanditse uko Yesu yabayeho. Nabonye umwanya muha indirimbo, ndavuga ngo ikindi gihe muzaha umwanya ijambo ry'Imana indirimbo zibenye. Ndabagira inama kuko abantu bashobora kuririmba ariko bakaririmba ibitari ijambo ry'Imana, waba bagira ibyago batakiririmba ntibazaba abakirisitu. Ariko umuntu yamenye agaciro k'ijambo ry'Imana, kandi uriya mugabo turakunda najya asura urakabyara rwose aransura tukaganira umugabo mwiza, nahoze nibwira ko ari muto kubera urubavu nsanga n'umusaza nanjye. Ijambo ry'Imana
turirimba tugasirimba kuko tugifite imbaraga ariko umunsi muzangana n'uyu musaza hautaruka tena ntabwo uzongera kuririmba ubu ijwi ryanjye kera nari umuririmbyi kubera kuvuga ubutumwa ryarasaraye sinkibasha kuririmba ariko niyo nicaye nsoma cyangwa numva ijambo ry'Imana njya mfashwa nkarira ntaririmbye niki kimfasha no kumenya ko ijambo ry'Imana ari rizima kandi ko rigira umumaro kugira ngo umuntu w'Imana uko yaba ari kose amenye uwo ari we n'icyo ari cyo abone gukora ibyo Imana ishaka byose iki gitabo kibyakozwe n'intumwa Luka yanditse ko Yesu yavutse muzahaso ngo ndi kuba hano umukoro ngo umenye gusoma ijambo ry'Imana munarimenye kandi avuga ibyo Yesu yakoze avuga imirimo y'Imana Yesu yakoze kuko yabanye nawe imbona nkubona yabonye ibitangaza by'Imana Yesu yakoze bari kumwe na Luka arangije abona uko bamwica abona uko asuka kandi ngo arabiyereka amara iminsi 40 abiyereka akora ibimenyetso n'ibitangaza byinshi ariko ngo agiye kujya mu ijuru ndashaka kujya kuri uwo mumaro ariko mwumvise umwuka wera ninde ngo arabateranye arababwira ngo nibukave Yerusalemu mutegereze ibyo data yasezeranije iyo mwuka wera ataraza ijambo ry'Imana rikavugwa aho kurirebera mu ijambo ry'Imana turirebera inaha ndavuga ikinyarwanda cyinshi sinzi niba mucyumva ariko muracyumva nababonye ati mugume ahangaha Yerusalemu kugeza igihe muzahabwa ibyo data yasezeranije mumbabare tugendane buhoro nibona n'akanya nzaba ngaruka ariko nibura mumenye umwuka wera ngo ninde ngo baramusubiza ngo nimwumve umwuka wera ataraza intumwa zayobewe Yesu ziyoberwa Imana ziyoberwa akazi zarabonye imirimo y'Imana zarabonye ibitangaza zarabonye apfa zarabonye azuka zarabonye agenda hejuru y'amazi yarazihaye ubugari yarazihaye umutsima yarakishije indwara barabonye imirimo y'Imana yose n'ibitangaza ariko ngo avuga ibyo data yasezeranye ngo basubiza Yesu ngo iki nicyo gihe ugiye kuduhuga urumva mu bintu byose yabayemo ntabwo bigeze bamenya iby'ubwami kugeza igihe yababwiye ngo ni ngombwa ko nzaboherereza undi mufasha another like Jesus undi umwuka wera n'undi Yesu waje Yesu yagiye mu ijuru yohereza undi mufasha umeze nkawe ngo bamubwiye ibyo arababwira ati muramenye ibyo si ibyanyu kumenya ibihe uko Imana ishyiraho ubwami igakuraho ubundi si byanyu ababwira ijambo ry'itore arabwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga ntabwo muzamenya igihe ubwami bw'abaroma buzaviraho ntimuzamenya ukuntu muzashira agahinda ntimuzamenya ukuntu ibingibi byagenze icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira nibwo muzaba abagabo Yesu ubundi bari abagore ntiyavuga ngo ni abagabo sex aravuga ngo muzaba abagabo bo guhamya muzaba abagabo bo guhamya jye Yesu uhereye ahangaha nyimbasize kuzageza no mu Rwanda no muri Kenya no muri Amerika ageze muri Amerika nsanga y'abanyamurenge benshi hari n'uwambwiye ati niyo Kanani yacu ndavugira nti ngeho Kanani yacu ni mwijuru muri Amerika turahahungira mu Rwanda twarahaje ikongo twabayo nta hantu tutaba ariko twebweho iwacu ni mu ijuru niyo dutegereje ko Yesu azava niyo mpamvu amasezerano y'iki gihe murabe maso urubyiruko mbonyu ujya Canada ra ti Canada n'abaruzi bajyayo mbonye Imana ikubakira inzu igeretse nukuri n'abarozi barubaka Imana iguhaye amasezerano y'uko izagukorera ubukwe ku manywa y'i
cyangwa ntabadakora ubukwe ariko ni mu byo data yasezeranye itorero rya mbere icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nawe manuke nibyo data yasigiye itorero sinzabasiga nk'impfubyi ahubwo nzabaha undi ufasha muzi ibyo data yasezeranye itorero ndagira ngo tujyane yasezeranye itorero ko azaduha umufasha gibyo byo data yasezeraniye itorero andehoro y'ibyo ibindi byose ni rusange ibiryo ni rusange kurongora ni rusange gupfakara ni rusange gupfusha ni rusange guhunga ni rusange intambara ni rusange amahoro menshi ni rusange kugira inka nyinshi ni rusange kuzibura ni rusange guhunga turahunga kimwe icyakora torero muzahabwa imbaraga ngibyo byo data yasezeraniye itorero nayo ibindi babyita common grace n'ubuntu rusange ntawe utagura igitenge cya Holandi ntawe n'abagisambanira baracyambara siruble ariko yasezeraniye ko azaha itorero undi ufasha kandi uwo mufasha ntabwo ari imbaraga ahubwo n'undi Yesu twasubiye muri Yohana ngo kandi nzabaha undi mufasha abisi ntabwo bamuhabwa abisi ni abatarizera atari ko mwebweho muzamubana azaba no muri mwebwe imana gutura mu muntu ni igitangaza gikomeye kandi kubura imana mu muntu ni ibyago biruta ibindi niyo mpamvu akimara kubabwira ayo magambo ngo basigaraho ni murebe umufasha ngo muri ako kanya kivugana nabo umwuka wera aramuterura aramuzamukana bakanuye ngo aramuminukana ubicu ndashaka ko abasore cyane mu nkurikira bara abasore ngo bakibona Yesu azamuka mu bicu ngo barararama kugeza igihe ibicu byamukingirije bakireba uko agenda ngo abagabo babiri b'abamarayika bambaye ibisera ngo baraza barahagarara babwe ngo yemwe bagabo babanyagariranye niki gitumye murarama mureba hariya ntibasubiza ngo arabwira ngo uriya Yesu mwabaye uriya Yesu bakuwemo mumureba akarigita uko azamutse niko azagaruka haleluya ngiryo ijambo rya nyuma Yesu nyuma y'iminsi icumi asaba data ngo yohereze undi mufasha aza ku munsi wa 50 ariyo pantekote pantekote bisobanuye 50 pantagone abizi ngo aramanuka basanga aho bari bari barabantu 120 barimo abagore bake n'abagabo benshi ngo umwuka wera kibageramo nimwumva umumaro wa mbere w'umwuka wera mubizera iyo tumaze kumuhabwa hari ibintu akora ndashaka ko twihuta tugasoma Abaroma ibice 8 ndavuga umumaro w'ibintu bice kuko iby'umwuka wera amaze mu muntu ni byinshi yatangiye ubu n'ubu aracyakora aracyafite umumaro muri twebwe Abaroma ibice 8 dusome duhere ku murongo wa 5 turamanuka hepfo ku murongo wa 17 ndavugaho ibintu bice cyane bitanu umumaro w'umwuka wera mu buzima bw'abizera Yesu abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri n'abaroma 8:5 n'abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka umutima wa kamere utera urupfu ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro kuko umutima wa kamere
ari umwanzi w'Imana. Kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora no kuyumvira. Erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Ariko mwebweho muri aba kamere ahubwo muraba umwuka, niba umwuka w'Imana aba murimo. Ariko umuntu wese utagira umwuka wa Kristo ntaba ruwe. Niba Kristo aba muri mwe, nubwo imibiri yanyu, nubwo umubiri wa uba upfuye uzize ibyaha, umwuka uba ari muzima kubwo gukiranuka. Ariko niba umwuka wiyazuye Yesu aba muri mwe, yazuye Yesu Kristo izazura n'imibiri yanyu ipfa kubwo umwuka wayo uba muri mwe. 12. Nuko rero bene data, turi mu mwenda ariko suwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyayo. Kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri muzapfa. Ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama. Abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Kuko mutaha umwuka w'ubata ubasubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana. Udutakisha uti aba data. Umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana, kandi ubwo turi abana bayo turi n'abaragwa, ndetse turabaragwa b'Imana, turi n'abaraganwa na Kristo niba tubabarana nawe ngo tuzahanwe nawe. Umumaro w'umwuka wera mubizera. Umumaro w'umwuka wera mubizera ntabwo twashobora kuvuga ngo tuzawurangize. Ariko icya mbere dusomye muri uru rwandiko rw'Abaroma haravuga ngo umuntu wa kamere. Umuntu wa umutima wa kamere ngo n'umwanzi w'Imana, kandi ngo ntubasha kunezeza Imana. Ngo ariko umutima w'umwuka ubasha kumvira Imana, kandi ngo abari mu butware bwa kamere ntibishoboka ko banezeza Imana. Ndagira ngo mbabwire abantu tuvuka n'icyo bita kamere y'icyaha. Kuva kuri Adamu na Eva, nabo babyaye, nabo nabyaye, nabo twabyaye. Ndi umupastor, mfite abana munani, mfite n'abuzukuru babiri. Nubwo ndi pastor, ntabwo nabyara umukirisitu. Njye mbyara umwana, umwuka wera akabyara, umwana ubwa kabiri akaba umukirisitu. Hari abajya bavuga ngo kuki abana b'abapastor badakizwa. None se nitwe tubyara ubwa kabiri? Twe tubyara n'imbuto y'umubiri, umwuka wera akabyara ubwa kabiri. Kuki? Icyo muracyumvise? Ari umugabo w'umwigisha mukuru wari warize Bibiliya ku gihe cya Yesu, kandi yari yarize amategeko, kandi akaba ari doktori muri teolojiya, yitwaga Nikodemu, akaba umufarisayo mwiza wubaha idini. Umunsi umwe Yesu avuze iby'ubwami bw'Imana, avuze n'ibya mwuka wera, biramucanga. Ngo Yesu aravuze ati nukuri umuntu atavutse ubwa kabiri ngo abyarwe n'umwuka na n'umwuka wera, ngo abyarwe n'ijambo. Hashobora haba no kujya mu ijuru ntiyabona n'ubwami. Ngo Nikodemu amusanga mu gicuku kubera icyubahiro, aramubwira ngo databuja, wavuze iby'ubwami ndatangara, none ko nkuze birashoboka ko nasubira mu nda ya mama nkavuka ngo nzajye mu ijuru ko nshaka ubwami? Ngo aramubwira tukaba umuhanga n'umwigisha ntumenye ibyo. Undi ati none se bisobanuye nzasubira mu nda ya mama nongere mvuke? Baramubwira ati kibyarwa n'umubiri nacyo n'umubiri. Ndashaka kuvuga umuntu wa kamere. Umuntu wese avukana kamere y'icyaha, kandi icyo cyaha kimubamo atarahura na Yesu, atarahabwa imbaraga z'umwuka wera, kiramutegeka. Umwana wacu afite nk'hafi nk'umwaka w'imfura, yararwaye. Noneho nyina muhibere kubera uburibwe
akarikanja akarihekenye yari ruma nyina kamukubita akitura ngo karanje kugira kana ka inane akana kakamuruma nawe kagatsibura yagatsibura nkarakara nti urankubitura umwana atandu umva icyaha umvise icyaha umwana araryibera ho kuryonka nyina kamukubita sakarakara urumva icyaha uzareba icyaha umuntu wa kamere abantu bigize abanyamwuka kandi barabeshya barabeshya ni ukuri guhagarara hariya ku ruhimbi bitandukanye no kuba umukirisitu umwuka wera ni uhindura umuntu wa kamere kuba umukirisitu nta mwuka wera nta mukirisitu uhari yamukubita nkarakara nuko atari ibere ryawe yaba ari wariye ngo uko biryana umwana mureba icyaha ukuntu kirimo umuntu akivuka ntabwo Yesu yapfuye ngo dusirimbe apana Yesu yarapfuye ngo dukire kamere ntabwo Yesu yapfuye ngo dutunge gusa Yesu yarapfuye ngo dutunge ubugingo buzima agakiza niki ni ibintu bitatu ni ugukizwa icyaha ugakizwa n'imbaraga mbi zacyo ugakira n'urubanza rw'icyaha kuko umunyabyaha yandikiwe kurimbuka ariko uwizera yandikiwe ubugingo budashira nigeze mu mwana kandi muhananye nshaka ko kugira ngo ndebe koko ngura akagati keza karyoshye ndamuzanira kari akana k'imyaka ine icwa mukati mutoto aragafata ararya merci papa tugiye twari tugikoresha igifaransa merci papa ni none wampa donne-moi mon fils attends ha icyaha icyaha gituma uwo muntu ntakwitura ineza ukagirira neza umuntu akakwitura inabi kandi ugiriye neza ari umukirisitu pastor agaha merci nasaba merci akanyima kandi ukaririmba nkabwiriza abanyabyaha babiri bahuriye ku ruhimbi bazakora ibara icyaha umuntu wa kamere munyihanganire umumaro w'umwuka wera hariyo mu Baroma igice cya munani haravuga ngo umuntu wa kamere ntabwo yonezeza Imana ariko ni mu bumara ngo ariko nimwicisha nimwicisha umwuka wera ingeso za kamere muzara umumaro w'umwuka wera nuwo kwica kamere muri nge nguwo umumaro wa mbere icyatumye Imana izana uwo mumaro w'umwuka wera ngo ni ukugira ngo turwanye kamere yo muri twe aleluya ndafashijwe aravuze ngo amen ubu hari n'abantu bavanga ngo mumvugire ngo amen oya ntawe uvugira undi ngo amen amena ni ikintu kiba kikurimo kikakubwira ngo uvuga ngo amen biba bityo umumaro wa mbere w'umwuka wera ni ukwicisha ingeso izo mbaraga z'umwuka wera ziturimo zidufasha kwica ingeso za kamere abagalatiya ibice bitanu n'umurongo wa 19 ntabwo mpasoma haravuga ngo dore imirimo ya kamere iragaragara iriwazi ariko ku murongo wa 22 akaba ngo ariko ni imbuto y'umwuka iragaragara ni ibintu biri ku karubanda imirimo ya kamere iragaragara gusambana kuroga ari muziko mu itorero baroga bararoga rwose bajya baroga nta hariya bakaza no kuruhimba bakajya kuroga uruhimbi pe gusambana kuroga kwangana igomwa ishari igomwa iyo mirimo ya kamere irahari muze kwishoma mugezi wanyu basore irari ry'ibyisi ngo kandi iyo mirimo ya kamere yose mu Bagalatiya 5:19 haravuga ngo abakora ibisa n'ibyo ntibazaragwa ubwami bw'Imana babwirize baririmbe batarame bature bubaka insengero bafasha abakene batanga icyacumi basambana buzuye ishari n'uburozi nigomwa hawatayingiye mbinguni ariko hirya kuri 22 ngo ariko dore imirimo y'umwuka yo
imbuto z'umwuka ziragaragara. Icyambere urukundo rwinshi, amahoro menshi, kugira neza cyane, ingeso nziza cyane, kwirinda gukiranu ngo n'ibindi bisa bityo nta mategeko abihana. Umurimo wa mbere w'umwuka wera udufasha kurwanya iriya mirimo ya kamere idukorera. Niwo murimo wa mbere umwuka wera akora. Murumva ukuntu dukeneye umwuka wera. Mushumba rero muzatwihanganira mu gihe cy'inyubako i Yerusalemu ya kabiri y'umwami Herode. Oh, cyama ngo abana bajye basoma ijambo ry'Imana. Ubu nihaye gahunda yo kwigisha abana banjye ijambo ry'Imana ku ngufu. Ku ngufu. Madame Kanziga, ku ngufu. Abana bashaka kuririmba no gusirimba ariko ntibajya bashobora kwemera ko twicarana isaha ngo dusome ijambo ry'Imana. Kandi uwabaha gusirimba hano, desert d'etat, mwaririmba icyo kikabarenga. Ariko wabicaza hano ngo tubigishe ijambo ry'Imana, ntabwo wakwemera kumara amasaha abiri usoma. Muracyarisoma? Muzakizwa n'iki se nimudasoma ibyanditswe? Hari uwo mperutse kwicaza nawe ari mwana wa ko ndeba uri umuhanga, ntiwambabara ngo dusome ijambo ry'Imana? Ati ndarushye. Ngaho jya kuryama. Ageze ku buriri afata computer, abana b'abakire afata computer, nsanga ari kureba seri ya filimu. Seri 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12. Niko mwabaye. Umuntu akaba yamara iminsi 30 adasinzira areba seri. Ariko ntazi n'umurongo wa Bibiliya n'umwe. Ariko bamubwira gusirimba hariya, murambabarira ndabibasira ku muri abana banjye. Bamubwira kuri akaririmba icyuya kikamurenga, ariko wamubwira umurongo umufasha akawubura n'ukuri kw'Imana. Ntabwo uzabasha kunesha kamere utiga ijambo ry'Imana. Ntabwo uzabasha kunesha kamere udafite imbaraga z'umwuka wera. Umurimo wa mbere nishaka ndasoreza kuri ibi yindi nzayo, nuko mwishisha ingeso za kamere umwuka wera ubarimo. Uwo ni wo mumaro wa mbere w'umwuka wera. Naho kubwiriza ni impano, no kuririmba ni impano, ariko imbaraga z'umwuka wera zirwanya kamere mu buzima bw'umukirisitu. Kivuga urwo rusengero, bageze Yerusalemu ngo babonye urusengero yubatse Herode, ngo yari yabubakiye urusengero rwiza ubukoroni bw'icyo gihe. Ngo barangije kubaka urusengero, abasaza bavuye i Babuloni babonye urwa mbere rutasenyutse, ngo bashyike batashe urusengero. Ndashaka kuvuga umwuka wera, kuko nicyo mwasabye umumaro wawo. Ngo baraza barebye urusengero, ngo abasore ngo barishima, bavuze impundu bati arakabaho Herode watwubakiye inzu y'Imana. Ngo bamaze kuririmba bakoma amashyi baranezerwa, ngo abasaza nk'uyu ngo bararira, bararira ngo bavuze induru bati noneho bamwe bari muri haleluya, abandi bari muri amina, abandi bari mu ndimisha, abasaza amosozi yakorotse. Noneho ngo abantu baraberwa tese, abishima n'abarira, turabibwirwa n'iki? Niko ibihe bihora. Ariko umwuka wera we ntahinduka. Uwa kera ni nawo wa none ni uwiteka ryose ntahinduka. Ngo naho abari abo bantu babonye urwo rusengero bakishima, n'abasaza batambagiye bagera mu rusengero, ngo bagera mu rusengero bakinguye ahera, aha hahera cyane, ngo basanga hari vide, basanga nta sanduku y'isezerano ibamo, basanga nta bihamya by'Imana bihari, ni inzu nk'izindi. Ngo baraba bati rwari urusengero ariko nta bihamya, nta sanduku ihari. Niko kubona abantu baririmba, babwiriza, baramya, batagira umwuka wera, baba ari urusengero ruri vide. Niyo mpamvu Paulo yabwiye Abakorinto ngo mbese ntabwo muzi ko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera, umwuka w'Imana akaba atuye muri mwe. None mpangare, fata umubiri witwa urusengero rw'Imana nsambane. Kuramya usambana n'urusengero ruri vide. Kubabwira aya magambo yose
nta mwuka wera undimo ntarwanya kamere n'urusaku n'izi ngoma. Niyo mpamvu Paul yavuze ngo nyabuneka mwicishe ingeso za kamere, umwuka w'Imana iba uba murimo. Ariko niba umwuka w'Imana aba muri mwe ntimwice ingeso za kamere muzapfa. Mu yandi magambo mwarapfuye spirituellement. Nguyu mumaro wa mbere umwuka we. Umwanya wanjye urihuta. Reka nsome wa kabiri. Kwicisha ingeso za kamere umwuka niwo mumaro wa mbere. Hari indirimbo tutakiririmba. Ni indirimbo bajya bavuga ngo birashoboka ko baririmbye bakoresheje igitabo cy'Abaroma. Paul yigeze avuga ngo mumbabarire kandi munkunde mwuka byaramwe. Kandi ndabikundisha wo munkunde. Niko bikwiriye. Data yagiraga inka nziza kandi nyinshi. Hari inka yitwaga Indemaruhimbi. Indemaruhimbi niko data yari yarayise. Yagiraga amata meza kandi aryoshye menshi. Bayitirira ngo ni Indemaruhimbi. Numvise utwana dutangiye kwibagirwa amasano ngo ni anko ngo ni tantine. Utwo tuntu mwadukuye mwegere bariya basaza bababwire gutandukanya anko na tantine. Kandi abantu batangiye guta umuco nibwo barongorana kuko batazi n'amasano. Nari ntambikiriye munyihanganire. Nanjye ndi umunyarwanda nzi gutarama. Numvise mbere nigeze mbwira umwana nti twagiye kwa senge ngo kwande ni kwa masenge ngo masenge means what daddy. Oh, kandi uwo ni muri sansiye ariko ntazi nyirasenge. Kubera badashaka kubana n'abasaza basigaye bitiranya ibintu muzakora ibara. Ariko ni ingeso zacu mbi z'abarokore n'abantu batakigira n'umwanya n'abana babo. Mwakize umwanya mukaganiriza aba bana hakiri kumanywa bazarongorana babyara amacugane cyane. Dore ko basigaye banadutegeka ni ukuza kuzaniye umukwe yarateguye n'isaha na sare akanagutegeka kandi ntatinya se. Papa naramukunze ukubyararangiye kandi tuzakora ubukwe mu kamunane Rokenzi. Nawe umusaza uti nagira nteze mana yanjye nuko yajya kuza akaza aratwite atwite impanga twamusengera hano inyuma y'amezi atatu akaba arabyaye. Kubera twataye inshingano yo kuganiriza abana no kubagira inama no kubabwira uko bigenda urahosha. Ibyo nabyo bikurize numvise kurira ubwo urumunyamwuka ujye uririra aba bene wanyu bakundana ntibabwire ababyeyi bakaza barari avance niko musigaye muyita ngo babahaye pass. What kind of pass? Iyo nka yagiraga amata menshi kandi aryoshye ariko ikagira amahane. Kuyikama warabanza gukaririmba ukayivugira amazina ukaririmba igatuza ukayikoza injishi uririmba yamara kuryoherwa ikareta ariko utazi kuyiririmbira ntabwo yaretaga yarambiraga. Ndabikundishaho mwumva aya magambo akomeye. Ndagerageza kugira ngo ndebe ko yareta namwe munywe. Umurimo w'umwuka wera nuko mwicisha ingeso ya kamere umwuka gakakambe. Umurimo wa kabiri umwuka wera yamaze kwica za ngeso za kamere. Bibiliya iratubwira ngo kandi uwo murimo yumaze kwicisha ingeso za kamere umwuka ngo umwuka wera ahamanya n'umwuka wawe kuri umwana w'Imana. Umwuka wera ni ushobora guhamiriza umuntu agahamanya n'umwuka umurimo za ngeso za kamere zimaze gupfa azinesha umwuka akajya mumwira ngo ari kuri umwana w'Imana nawe ukavuga uti ndiwe koko. Kandi umwuka wera yageze mu musaza ahinda ku umwana w'Imana yagera mu mukecuru akaba umwana yaba mu musore akaba umwana
abantu bose bakaba abana kandi bakaba abana b'Imana. Kuki? Ese umuntu yitwa umwana w'umuntu kuko bahuje iki? Reka ngaruke. Umwana wanjye hari utuntu duhuje. Umwana wanjye n'umugore wanjye neza hari utuntu tuba muri jyewe n'umugore wanjye bita gene. Iyo bagiye gupima ADN basanga umwana ari uwanjye na mugabekazi, umugore wanjye yitwa mugabekazi, ariko hagize n'ubesha akavuga ngo uriya mwana ni uwanjye. Iyo bagiye gusuzuma za gene baravuga bati eshwi nta kantu ka kamere yawe karimo. Ubundi icyo dupfana n'Imana ngo tube abana b'Imana ni uko umwuka w'Imana aduha kamere y'Imana tukaba abana b'Imana. Aho mu Baroma haravuga ngo kandi umwuka wera ahamanya natwe ko turi abana b'Imana. Ha ushobora guhamya ko ari umwana w'Imana adafite umwuka wera. Nigeze mbaza umuntu rese uzajya mu ijuru ati simbizi. Aho bukeye nza guhura nawe yarabaye umuvuga butumwa kuri Goma sanga yobora korali pastor ahemba indirimbo. Simvuga iyo korali mutayimenya. Uwo muhungu arayobora arangije ahemba indirimbo. Mimi sijui kama nitaenda mbinguni wala jehenamu, sijui nitakuwa wapi. Kavuga mu Kinyarwanda, nitakuwa wapi, nitakuwa wapi, mbinguni wala jehenamu, sijui nitakuwa wapi. Nanjye namusanga ni yewe wa mwana w'indirimbo rero ati ni jyewe, kuki utazi kuzajya mu ijuru ati simbizi. Wabatizwa n'umwuka wera toya, ni rero ukeneye kubatizwa n'umwuka wera kugira ngo ugire uhakika yuko uri umwana w'Imana uzajya mu ijuru. Mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana, umusaza wari ufite imyaka ijana yaravuze ngo bakundwa. Haleluya. Bakundwa, nimurebe urukundo rukomeye cyane rwatumye data wa twese aduha Yesu, rwaduhinduye abana b'Imana. Arangira avuga ngo kandi niko turi muzee wa myaka 100 aravuga tubutura abana b'Imana ati kandi niko turi ati cyakora uko tuzasa ntabwo tukuzi, ariko Yesu waducunguye niyerekanwa tuzasa nawe kandi tuzamureba ukwari. Avuga ijambo ry'umwuka aravuga ngo ufite ibyo byiringiro. Musubize agira ati yiboneza nkuko Yesu aboneye. Umwuka wera aduha uhakika ko turi abana b'Imana, kandi ajya tubwira ngo uko tuzasa. Ntimukambwire uko basa. Hari abantu bajya babesha ngo muri buriya bwoko ntibakizwa. Ninde wakubeshye ko badakizwa? Uko tuzasa ntabwo kurerekana, ariko niba Yesu azaba ari inzobe nk'uyu mwana nzaba inzobe nta kibazo. Turi abana b'Imana tubeheshejwe n'umwuka, umwuka ahamanya natwe yuko turi abana b'Imana. Kubera iki? Turwanya ingeso za kamere bigashoboka ko umwuka wera yatugezemo. Turi abana b'Imana. Uwo mumaro urakomeye, niyo assurance. Narahumye singireba neza. Nguwo mumaro wa kabiri ni umwuka wera uhamanya natwe yuko turi abana b'Imana. Umumaro wa gatatu, kandi ubwo turi abana b'Imana umwuka wera aduhamiriza ko turi abaragwa. Nous sommes des héritiers. Nubwo turi hano ariko tubikiwe umurage, hari umurage tubikiwe, turi abaragwa. Kandi ibyo tuzaragwa ntabwo ari ibishira, ntabwo ari ibibora. Umurage tuzahabwa ntabwo ari aya mazu. Oye, nukuri ndashima Imana yampaye inzu mu Rwanda, yampaye inzu muri iki gihugu, impa n'uburenganzira bwinshi cyane. Ndangiza ishuri muri 80 nibwo nabonye diplome ya humanite.
naratsinze ngiye gusaba ishuri barari inyima kuko nari impunzi mbonye na bourse njya gusaba passeport nayo baranayi inyima kuko nilikuwa mukimbizi ndagenda njya gutanga ruswa ntanga ruswa y'ibimasa bitatu njya kuyitanga nayo ntarakizwa ndayitanga Direkteri wa immigration arya yo mafaranga y'ibyo bimasa anyima passeport. Ndangije mu murakare. Kayaje navuga nti nanga Kongo n'abakongomani ndabanga n'umuntu wese wambaye akabendera ki Kongo ndamwanga banyimye urusi. Muzi cyatubaga ibyo byose mbibura. Ntabwo nari umuragwa nta identité ya Kongo nari mfite. Ntabwo nari nemerewe uburenganzira bw'abakongomani kuko je sinariwe ariko uyu munsi nagize umugisha mfite igihugu mfite indangamuntu mfite passeport nemererwa kujya ushaka nk'umunyarwanda nubashwe kuko mfite icyo gihugu niyo identity umwuka wera twemeza ko turi abaragwa nubwo turi hano ariko harahandi turi haleluya kandi mu kwizera ijambo ry'Imana umwuka wera twemeza ngo hakurya y'ubu buzima hari ubundi niyo mpamvu dukora niyo mpamvu dutura niyo mpamvu dufasha niyo mpamvu tubwiriza imitsi katurya niyo mpamvu muririmba niyo mpamvu dutanga umwanya niyo mpamvu dusenga niyo mpamvu twiyiriza ubusa kuko umwuka wera duhinduye abaragwa turahari ko turi nahandi dufite double nationalité ndi umunyarwanda ntuyi Rwanda ariko mfite n'ubundi bwende gihugu hakurya y'urusororo hari ubwami kandi hakurya y'urusororo tuzazuka tuzaba witeka ryo ibyo byirengero nta kindi cyabiguha ni umwuka wera umwuka wera ni utuma dusuzugura ibyagushije abandi ni ukuri kw'Imana hari umugore waririmbye yuzuye umwuka wera dukunda kuririmba iyo ndirimbo sinzi niba nawe umwiririmba ariko murayizi kanze numvise ayiririmba nge ndi umukirisitu ndagukunda ndagukurikira we buriya ndarankurikira ijambo ry'Imana ry'abandi ngo ndebe ko nanjye nabona kantunga nkurikira abandi hari abigishwa rero bataye umwuka wera badakurikira abandi ndakumva kuko yararangiye wageze hese kuri umukene uwo mugore yari umugore waje guhabwa uburenganzira bwo gushaka ariko agiye kureba sanga uwo bagiye kumushyingira ntiyizera arangije baravuga ati ntabwo wakwemera uyu muntu kandi ureba ari umuntu ufite ibi nibi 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 nimwumve yemwe ko turabaragwa ngo aravuga ati nubwo bimeze bityo nge ndi umukirisitu hanyuma se kureba uyu muntu ari we nyiri iki gihugu akaba ari we prince akaba ari uzaragwe ibi byose urashobora kwemera kumusanga kuko afite ibintu arabatoya nge ndi umukirisitu hanyuma se ati mu bintu byose uzageza rya resitu nzaba umukirisitu kugeza kugupfa bati barakuboha barakuboha ubwo wanzuye umugabo kandi ari we nyiri igihugu barakuboha ngo arangira avuga ati aha nibamboshye ati njye ndi umukirisitu kandi ndi umusirikare ndi umutabazi bamboha mu ntambara ndarwana n'icyaha sindwana n'uriya mugabo ati kandi mfite umugaba ndamureba mukwize ni umwami ati kandi nitubana nzanesha baba baramuboshye bamujyana muri arena bamuboha ibimasa n'inyamaswa z'inkazi arangije bati ubu niwarorera ngo usanguye ati njye ndi umukirisitu none uri mukirisitu njye bakuboshye bagukubita ati njye ndi umukirisitu hanyuma se haterega uko mundeba ubundi mu rugendo urajya he ati ndajya mu ijuru hanyuma se ati byino mu isi ndabisuzugura ndabihinyuye niba hari ibintu byananiye abakirisitu muri mwe iby'isi byaradusuzuguye abisi bambara ubusa n'abarokore bakambara ubusa abisi barangana natwe tukangana abisi bararogana nawe abisi bajya mu bapfumu n'abarokore bakajya bapfumu
nta mwuka wera uhari nge ndi umukristo ibyino mwisi ndabinyuye sigaye nifuza iby'iwacu umwuka wera aduhindura kuba baragwa dufite iyindi heritage ibi tubisangiye n'abandi ariko hari ibyo tudasangiye nabo niyo mpamvu tubabara tukihangana niyo mpamvu duhemukirwa tukihangana niyo mpamvu ducena ntidutuke Imana niyo mpamvu dupfusha ntitwihakane Yesu niyo mpamvu tubabara ariko tukababara n'ibyiringiro nuko umwuka waratubwira ngo hanyuma y'ibi hari ibindi hanyuma y'ubuzima hari ibindi niyo mpamvu duhagarara tugahamya no ku gituro ukabaho ngo n'uyu munsi ndacyahamya ko Yesu azaza umwuka wera ni utwemeza ko turabaragwa sako gusa kandi ubwo turi n'abaragwa turabaraganwa na Yesu buriya Yesu ni grand frère cyane icyo bazamuraga nicyo nzaragwa yaravuze muri Yohana 14 niho mwatebuye yaravuze ngo ntimuhagarike imitima yanyu haleluya ntimuhagarike imitima yanyu dore mwizera Imana ariko nange munyizere kandi mu rugo rwa data hari amazu yatahaba mbagiye kubaka ariko ariyo kandi reka babwire igituma mutahagarika ningaruka nzabajyana kugira ngo aho ndi namwe abariho muzaba ngo arangira babwire ati kandi simbasize nk'imfubyi nzabaha undi mufasha uzabana namwe kugeza igihe nzabimurira nkabajyana mu ijuru dukeneye umwuka wera ngo aturemere ibyiringiro muri iyi si y'umwanda dukeneye umwuka wera ngo ajye dukumbuza aho ngaho iwacu hari abakristo batazi mu ijuru niyo bavuga Imana bavuga imirimo yayo ariko ntibavuga inzira zayo ndashima Imana yampaye inzu haleluya ndashima Imana yampaye diplome haleluya n'abasamba na diplome barazifite bakurusha n'ubwenge ndashima Imana yampaye inzu igeretse haleluya ariko wamubwira utari ko se ukunde mwene satoya ntabwo nzamukunda kandi nzajya mu ijuru uzarimbuka kuki umwuka wararabangu kandi mwebweho ubwo muri abana b'Imana mukunda ababanga musabira umugisha ababavuma nimukitura inabi uwabagiriye nabi ahubwo muwabarire neza muwabarirane mugirirane impuhwe umwuka wara niwe utuma umuntu atanga imbabazi nta n'uwa musabye imbabazi mbega uburyo dukeneye umwuka wera kuruta uko dukeneye n'ibindi byose umwuka wera w'Imana aduhindura abaragwa reka nsoze babwira indirimbo imwe nkunda kuririmba nuko ntakibishobora hari umuririmbyi wavuze ngo reka mbivuge mu giswahili nanjye mfashe n'abasaza n'abakizi bacyumve ntabwo iri mu kinyarwanda nilie musafiri mugeni duniani sioni kwangu hapa ni huko juu mbinguni ako na gace kamwe kakabiri na nikipewa huku vipawa vya thamani na wakimba nyimbo za kunifurahisha rafiki zangu wote wakipendeza mimi ningali na tamani makao ya mbinguni kwangu mbinguni kwangu kwangu mbinguni kwangu uzuri wa mbinguni wapita yote huko ndirimbye ngo iki no muririmbye uzuye umwuka wera aravuga ngo iwacu ni mwiju nao naba mwisi inshuti zanjye zikangabira inka 600 bakanzanira impano zivuye muri Amerika no muri Australia bakamiza habo bakama machenete d'or abakwe n'abakazana bakanyingiza bakavuga baturi sogokuru akabyara ningali na tamani makao ya mbinguni aravuga ngo ibyo ntibyanezeza ngo nyibinyi bagize ko iwacu ari mu ijuru umwuka wera ni utuma tuvuga ngo iwacu ni mu ijuru muzakurikira indi inyigisho n'indirimbo nyinshi mbabarire bana banjye ndabakunda cyane ibi ndabivugira kubafasha nta buhanuzi bukivuga ijuru ntabwo pe nta ukivuga ngo uzajya mu ijuru
ahubwo bakubwira ko uzajya Canada. Ntawe ukibwira umuntu ngo Imana irashaka ko wihana icyaha. Oya. Ahubwo barakubwira ngo ubonye buruse. Ntawe ukibwira umuntu ko Yesu azaza itorero rikazamuka. Ahubwo barakubwira ngo igukoreye ubukwe bw'akataraboneka uzagenda muri remuzini. Uyu munsi ubuhanuzi bwinshi mutegere mujye kuri YouTube. Muzareba amashimwe abantu bashima nindashima Imana kubyahana. Ariko ntawe ugishimira Imana kubyahari. Saba bugana. Ntabwo umwuka wera uwo bitirira Imana n'umwuka wera ntakivuga ijuru avuga isi. Ni umwuka mubi utuma abantu barushaho gukunda isi kuruta uko bakunda ijuru. Niyo mpamvu abantu basengera isi kuruta uko basengera ijuru. Nukuri nayo nyasenga nigeze ngira ikibazo by'ahantu mu rutare. Rutare bita rwa Samatare hepfa. Ndagerageje gusenga. Ndagenda nsangamo abantu. Umwe yari afite trompete ngunga. Ayifashe atya. Kandi yasengaga mu Giswahili. Urumva ko yari mwene wacu. Arasenga ngo Bwana uri ni haidi gari. Mwami wansezeraniye imodoka Land Cruiser itukura. Bwana unipe gari yangu Land Cruiser nyekundu. Ninakuomba niletee gari Land Cruiser nyekundu. Noneho undi nagira ngo nihigobeke hirya aho batandeba naho baranzi. Barambonye kuri YouTube umwese mu muranzi mfite ibyago. N'uyu yambwiye ngo aranzi kandi ntamuzi. Uyu mwari futaramwe hundakuzi unzihe kuri YouTube yewe. Badushyize hanze uzihisha barakuzi. Nigiye hirya mujye gusenga nsanga n'undi ari kubwira Imana hanyuma se kwambwiye kuzampa umugabo nka mfite 42 umugabo wanjye ari he Yesu. Tugiye mu gitaramo hino aho ngaho ndabaganiriza ndababwira ngo kane nuko mbona mbona umugeni mwiza warimbishijwe mbona n'umukobwa manuka mbaganirira ibyashuwe 19 maze mbabwira uko ijuru rihari. Undi arambwira ati niba Yesu azaza akaza atarampa umugore wanjye sinzajya mu ijuru Yesu ataransohoreza ibyo yasezeranije. Reka mbabwira ijambo ry'Imana. Azaza barongora, azaza bashingirwa, azaza bubaka, azaza ari abasiribateri, azaza ntabana, azaza n'ibyo bakubeshe bitarabaye. Kandi naza nta deni azatujyana ibwami tuzibagirwa isuku. Dukeneye umwuka wera ngo tumenye umurage twabikiwe. Imana ibahe umugisha. Kandi kubabwira ibi nanjye ndabikeneye ariko nkeneye umwuka wera. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Dukeneye umwuka wera kuruta dukeneye ibindi byose. Nta ushobora kuzaba umukirisito adafite umwuka wera. Umwuka wera niwe ubana n'umuntu no mu rupfu ari wenyine. Umwuka wera niwe uzajyana itorero. Mbega uburyo dukeneye umwuka wera. Hari abafite icyifuzo ngo tongere tubwire Imana ngo wongere utwuzuze umwuka wera. Uzi ibintu bikurwanya, uzi kamere yakunesheje. Ntabwo wayibasha wenyine kereka ufite umwuka wera. Niba ugize icyifuzo cy'uko Imana yakongera ikatwuzuza umwuka wera, uhaguruke ku birenge byawe dusenge Imana tuyibwire ngo wino mwuka wera wongere utwuzure. Ntawabo nihumure adafite umwuka wera. Dufite ibibazo mu isi byaturenze ariko umwuka wera ni ujye uduha ihumure. Imana ibahe umugisha. Kandi rwose mu byifuzo ufite mugabo mugore musaza mukecuru dukeneye umwuka wera kuruta ibindi byose. Dukeneye umwuka wera kuruta uko dukeneye ibindi byose. Nabyo turabikeneye ariko mureke tubaze dushaka ubwami bw'Imana. Kandi umwuka wera ni wo wonyine wadufasha muri ibi bintu turimo. Akoze kuntega amatwi muze gutarama. Mfite gahunda mu kanya gato, mfite abashyitsi ariko
ndishimye iyo bavuze ngo tubuge kumwuka wera numva nabivuga kwezi kugashira iyo ntamugira simba nkiriho kuba ndi umushumba nkabageze muri imyaka 64 numwuka wera watumye mbu umukirisito ndi umusore none ndashaje Dawidi yigeze avuga kera aravuga ngo nari umusore ngo none ndashaje ngo sindabona umukiranutsi arekwa ngo cyangwa urubyaro ryo ngo rusabirize ibyo kurya nigeze ndibwiriza mfite imyaka 26 umusaza wa runyobe yitwa Yasoni arambwira ati warengeresha wavuze bitakureba uzabimenya ugize 60 none narabibonye koko tukeneye umwuka wera ngo tuzasaza n'amavuta tutandavuye dukeneye umwuka wera kugira ngo tumenye uko tubana n'abakazana batwanga dukeneye umwuka wera ngo tumenye ukuntu ducishwa bugufi ariko tubane n'Imana dukeneye umwuka wera kugira ngo nidutunge cyane dutunge n'Imana dukeneye umwuka wera kugira ngo nitunyagwa dusigarane umwuka wera dukeneye umwuka wera kugira ngo nitubyibuha na Yesu abyibuhe muri twe dukeneye umwuka wera ngo nidufakara Yesu abe umugabo wacu dukeneye umwuka wera ngo twerekane Yesu mu buzima bwacu abantu nibatubona bahimbaza Imana tutabuze mutega amaboko nongera n'igihe umushumba adufashe gusenga tubwire Imana ngo ongera uduhe umwuka wera atera uburyohe umwuka wera atuma umuntu aririmba umwuka wera ajya atuma umuntu arira nta wumukozeho umwuka wera atwibutsa imirimo y'Imana dutega amaboko tubwire Imana ngo uduhe umwuka wera